abo bazatanga ndatire nabashaka kujya mu nama njyanama z'uturere niba abandi batanga kandidatire batorwa ku rwego rw'imirenge ba bandi batorwa bagahita bajya mu nama njyanama z'uturere bashobora kuba ari abagabo cyangwa ari abagore kugira ngo umuntu abe umujyanama icya mbere ugombye kuba uri umunyarwanda nicyo cya mbere kuba umujyanama icya kabiri ugombye kuba ufite nibura imyaka 21 y'amavuko icya gatatu ugombye kuba uri kuri lisiti y'itora nawe waratowe wariyandishije kugira ngo utore ntabwo watorwa udatora cya kane ariko hari ibindi amategeko ateganya bibuza umuntu kuba yakwiyamamaza yatanga kandidatire niba umuntu yarakoze icyaha agahabwa igihano kingana cyangwa kirenga amezi 6 uwo muntu ntabwo yemerewe ikindi hari ibindi byaha bivugwa mu itegeko y'umuntu yabikoze ntabwo yemerewe kuba yakwiyamamaza hari nk'icyaha cyo kuba umuntu yarakoze jenoside icyaha cyaramuhamye jenoside icyaha cy'ubwicanyi n'ubuhotozi icyaha cyo kuba umuntu yarasambanije cyangwa yarafashe ku ngufu abantu abo ntabwo bemerewe kuba nabo batanga kandidatire ngo umuntu agiye gutanga kandidatire yandika bisaba avuga aho ashaka kwiyamamariza iyo dosiye ye ikaba irimo diplome mu nyandiko ziza ziherekeje kandidatire nabyo biba birimo haba harimo iranyandiko yerekana ko umuntu nta cyaha yakoze nta cyaha cyamuhamye cyangwa atafungiwe haba harimo fotokopi y'indangamuntu kugira ngo turebe ko ari umunyarwanda ariko tunarebe na ya myaka niba umuntu ayigejeje murakoze kubw'uyu mwanya muduhaye ikiganiro cya komisiyo y'igihugu y'amatora turi kumwe n'umunyamabanga ushinzwe kuri komisiyo y'igihugu y'amatora komisiyo y'igihugu y'amatora igira gahunda zitandukanye ariko zose zikaza ziganisha ku matora amatora mwashyizeho igihe cy'imyaka 4 iyo serikali irimo gukora amatora atandukanye ubu ngubu mugeze amatora yitegurwa n'ayahe murakoze nk'uko bivuze komisiyo y'amatora mu by'ukuri ifite inshingano yo gutegura no kuyobora amatora niyo nshingano nyamukuru nubwo inafite n'inshingano yo kwigisha abaturage ibijyanye n'inyigisho z'uburere mboneragihugu nazo ziba zibategurira ayo matora nyine kugira ngo bajye mu matora basobanukiwe impamvu batora basobanukiwe akamaro ko gutora ndetse banasobanukiwe n'akamaro k'ijwi batanga igihe baba bagiye ku biro by'amatora muri gahunda z'ibikorwa bya komisiyo y'amatora iba ifite igihe amatora akorerwa nk'ibyo mwarimu uvuze ibyo twita electoral cycle bitewe na za manda z'abayobozi baba batorewe imyaka zimara nk'uko biba biteganyijwe mu itegeko nshinga cyangwa n'andi mategeko ubu rero amatora ubu tuvuga tuzakora ni amatora y'abayobozi mu nzego z'ibanze n'inzego zihariye twatangiye gutegura ayo matora navugaga y'abayobozi mu nzego z'ibanze ubundi iyo tuvuze abayobozi mu nzego z'ibanze tuba tuvuga abatorwa kuva ku rwego rw'umudugudu kuva ku mukuru w'umudugudu n'abariya bakorana tukavuga inama njyanama z'utugari tukavuga inama njyanama z'imirenge inama njyanama z'uturere ndetse na za komite nyobozi z'uturere ubu niyo matora turimo hazatorwa abantu bangana iki ese bazatorwa bangana ni umubare munini ni abantu barenga 200,000 bazatorwa iyo urebye kuva mu rwego rw'imidugudu kuko nko ku rwego rw'imidugudu byonyine hatorwa abantu 5 ku rwego rw'umudugudu kandi dufite imidugudu irenze 14,000 urumva rero dufite abayobozi benshi bazatorwa uretse abo batorwa muri izo nzego navugaga z'umudugudu za njyanama hari n'inama z'igihugu nazo navugaga nk'inama y'igihugu y'abagore n'urubyiruko n'abafite ubumuga nk'inama y'igihugu y'abagore ndetse n'urubyiruko bo nabo bafite komite nyobozi zabo zitangira gutorwa kuva ku rwego rw'imidugudu kugera ku rwego rw'igihugu ni abayobozi rero benshi bazatorwa muri uyu mwaka bagiye gusimbura abari baratowe mu 2016
aribwo duheruka amatora nk'aya. Ugombye gutora nyine agombye kuba afite imyaka 18, ariko ku rubyiruko ho hari aho bemerewe gutora n'abatari bageze iyo myaka igihe batora ziriya nzego zabo. Ubundi mu rubyiruko ubu tuvuga ko ari abantu bafite imyaka abajya mu matora bafite imyaka 14 kugeza ku myaka 30. Ariko abo batora muri za nzego zabo navugaga z'urubyiruko, abatari bageze imyaka 18 bo batora muri za nzego zabo z'urubyiruko, ntabwo batora muri izi nzego zibanze zisanzwe. Utora rero agombye kuba afite imyaka 18 keretse abo bonyine bo mu rubyiruko. Ebo rero bagenda batora kuva ku rwego rw'umudugudu, abatoye ku rwego rw'umudugudu bakagira iyo komite, ku rwego rw'akarere bakitoramo. Uko bagenda bazamuka niko bagenda bitoramo mu buryo buziguye mu matora yabo. Komite zabo zibahagarariye kuri buri rwego, hanyuma uyobora urwo rwego agahita ajya mu nama njyanama aho ziri ku rwego rw'akagari kugeza ku rwego rw'akarere. Igihe manda zarangiye bizagenda gute se? Zizarangira uko abandi bayobozi bagiye cyangwa zihagarara mbere hakaba inzu bacyuruka? Birateganijwe itegeko rigenga imikorere n'imiterere y'inzego z'ibanze cyangwa inzego zegerejwe abaturage, riteganya ko hari igihe Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu itanga amabwiriza y'amatora yegereje, izo nzego zari ziriho zikaba zihagaze izo nzego zatowe, kugira ngo abashaka kwiyamamaza bashobore kuba bakongera kwiyamamaza. Ariko ibyo bikaba bireba muri aba bayobozi muri za komite nyobozi z'uturere na za njyanama zo ku rwego rw'uturere. Tuzi yuko hari abakandida batanga kandidatire umunsi w'amatora yabaye, twavuga nk'inzego z'imidugudu. Ese abazatanga kandidatire ni abahe? Abo bazatanga kandidatire ni abashaka kujya mu nama njyanama z'uturere. Ni ba bandi batanga kandidatire batorwa ku rwego rw'imirenge bahagarariye imirenge. Tuvuga ko mu by'ukuri ntabwo twavuga ngo bahagarariye imirenge, ariko batorwa muri buri murenge ugize akarere. Ni ba bandi bari mu byiciro bibiri, hari icyiciro twita abajyanama rusange, ba bandi batorwa bagahita bajya mu nama njyanama z'uturere, bashobora kuba ari abagabo cyangwa ari abagore. Ikindi cyiciro ni icyiciro cy'abagore gusa batanga kandidatire zabo nk'abakandida kugira ngo nabo bazajye mu nama njyanama y'akarere. Ariko bo ntabwo bahita bajya mu nama njyanama, ahubwo baba ari abakandida bandi batowe mu mirenge, hanyuma akazabaho igihe cyo bo ubwabo kwitoramo, hiyongereye indi nteko itora umubare ungana na 30% by'abagize inama njyanama z'uturere. Abo rero nibo bazatanga kandidatire muri icyo gihe, ni za kandidatire twakira tukazisuzuma ndetse bakazagira n'igihe cyo kwiyamamaza. Kwiyamamaza kwabo byo tumara kuzakira no kuzitangaza, bazatangira kwiyamamaza itariki 30 z'ukwezi kwa mbere, barangiza itariki 21 z'ukwezi kwa kabiri. Ese ni ibiki bisaba kugira ngo umuntu abe umujyanama? Kugira ngo umuntu abe umujyanama, icya mbere ugombye kuba uri Umunyarwanda, nicyo cya mbere kuba umujyanama. Icya kabiri ugombye kuba ufite nibura imyaka 21 y'amavuko. Nta muntu uri hasi iyo myaka wemere kuba yatorwa. Icya gatatu ugombye kuba uri kuri lisiti y'itora nawe waratowe, wariyandishije kugira ngo utore, ntabwo watorwa udatora. Icya kane ariko hari ibindi amategeko ateganya bibuza umuntu kuba yakwiyamamaza yatanga kandidatire. Tuvuge niba umuntu yarakoze icyaha agahanwa, akaburana, agakatirwa, agahabwa igihano kingana cyangwa kirenga amezi 6, uwo muntu ntabwo yemerewe. Ariko utarakatiwe cyangwa utarahamwe n'icyo cyaha yemerewe kuba yatanga kandidatire. Ikindi hari ibindi byaha bivugwa mu itegeko, iyo umuntu yabikoze ntabwo yemerewe kuba yakwiyamamaza. Hari nk'icyaha cyo kuba umuntu yarakoze jenoside, icyaha cyaramuhamye jenoside, icyaha cy'ubwicanyi n'ubuhotozi, icyaha cyo kuba umuntu yarasambanije cyangwa yarafashe ku ngufu abantu, yarasambanije abantu ku ngufu, abo ntabwo bemerewe kuba nabo
batakandatire ngo biyamaze abandi rero batari muri ibyo byiciro bemereye kuba batakandatire zabo zigasuzumwa mu gihe zujuje ibindi byangombwa kubera ko umuntu agiye gutakandatire yandika bisaba avuga aho ashaka kwiyamamariza iyo dosiye ye ikaba irimo diplome nubwo mu bisabwa nta mashuri arimo ariko mu nyandiko ziza ziherekeje kandidatire nabyo biba birimo haba harimo iranyandiko yerekana ko umuntu nta cyaha yakoze nta cyaha cyamuhamye cyangwa atafungiwe haba harimo fotokopi y'indangamuntu kugira ngo turebe ko ari umunyarwanda ariko tunarebe na ya myaka niba umuntu ayigejeje ibyo byose iyo bije rero turabisuzuma tuhasanga byose byuzuye kandidatire ikemerwa byaba bituzuye umukandida ubundi ahabwa umwanya wo kugira ngo yuzuze dosiye ye buri gihe dukunze gutanga igihe kiri hafi y'iminsi itanu umuntu akaba yakuzuza dosiye yaba ituzuye ubwo nyine kandidatire ntibe ishobora kuba yakwemerwa ntashobora kuba yakwiyamamaza n'aya matora y'inzego z'ibanze mwateguye mu gihe isi yose ndetse n'u Rwanda rurimo rwugarijwe n'icyorezo cya coronavirus ese nta mpungenge mubona yuko icyo gihe amatora ashobora kuzaba arimo ibibazo nibyo nk'uko bivuze muri iki gihe isi nyine ihanganye n'icyorezo cya coronavirus cyangwa covid-19 nk'uko yitwa ntabwo ari u Rwanda rwonyine ni isi yose tugiye rero gukora amatora birumvikana harimo imbogamizi ntabwo tuzayakora nk'uko twajyaga tuyakora ariko nk'uko n'ubundi ubuzima bw'igihugu bukomeje hafashe umwanzuro yuko twirinda mu buzima busanzwe twirinda iyi ndwara ariko uko kwirinda ntibuhagarike ubuzima bw'igihugu ntibuhagarike ubuzima bw'igihugu abanyarwanda bagakomeza bagakora abanyarwanda bagakomeza mu kureba ibibatunga bya buri munsi no mu byanyiro n'imiyoborere ntibigomba guhagarara kubera ko nk'izo nzego z'ibanze tuvuga zifite n'inshingano ikomeye mu gukangurira abaturage kwirinda iyi ndwara ndetse no gushyira mu bikorwa amabwiriza yashyizweho iyo uri kureba uburyo iyi ndwara yirindwa inama y'abaminisitiri rero ijya kwemeza iyi gahunda y'amatora ko aya matora naba yabanje gusuzuma ingamba zari zashyizweho zo kuzirinda iyi ndwara ariko tukanatora muri izo ngamba rero wenda zimwe navugaho zo twari zari zaganiriweho ndetse zanasuzumwe harimo yuko birumvikana tuzakomeza ubukangurambaga ndabwo ndashaka kuvuga komisiyo y'igihugu y'amatora ariko dufatanyije n'izindi nzego haba inzego za minaroc haba itangazamakuru haba imiryango itegamiye kuri leta haba abakorerabushake bacu kugira ngo abaturage dukomeze tubabwire tubibutse amabwiriza yashyizweho yo kwirinda iyi ndwara no mu gihe cy'amatora ni ukuvuga mu gihe cy'amatora n'ubundi abantu bazaza bambaye udupfukamunwa birinda ku kwegerana cyane bahana intera nk'uko n'ubundi ayo mabwiriza ahari tuzakomeza rero dufatanyije kugira ngo no mu gihe cy'amatora ibyo byose abantu bazabyirinde ariko icya kabiri nka komisiyo y'amatora turimo turareba uburyo twongera ahatorerwa ibiro n'ibyumba by'amatora kugira ngo abaturage benshi batazajya bahurira ahantu hamwe biriya byo kwe cyane cyane nk'ari amatora yandi dukora ku murongo murayazi turimo turareba uburyo aho kugira ngo imidugudu yose izajya ihurira ahantu hamwe kuri site y'itora imwe cyangwa ku biro by'itora bimwe turebe uburyo imidugudu bishoboka kenshi aho bikunda umudugudu utorera ukwaho ubwo ni mu rwego rwo kwirinda b'abaturage bagendera ahantu hamwe bari kumwe hahandi ho bahurira ari benshi kugira ngo tugabanye uko kwegerana kw'abaturage bishobora kuvamo kwanduza cyangwa kwanduzanya ikindi turimo dutekereza ni ugukoresha ikoranabuhanga mu buryo bushoboka bwose mu buryo bushoboka bushobora gutuma abaturage nanone batakora ibintu bishobora gutuma bakwandura cyangwa bakwanduzanya nk'urugero
turashaka gukoresha itangazamakuru, turashaka gukoresha imbuga nkoranyambaga mu kwigisha abaturage. Kuko kubera ubu muri iki gihe biragoye guhuza abantu. Ubundi twarabahuzaga umuganda urangiye, abaturage bose bari kumwe tukabigisha, tugahurira ahantu ku kibuga kimwe tukabigisha. Ariko ubu izo nama muzi ko hari imibare ntarengwa y'abaturage igomba kubahirizwa, n'igihe bahuye hari uburyo bagombye kuba bicaye. Ibyo tuzabikora twubahiriza ayo mabwiriza, ariko turashaka no gukoresha itangazamakuru n'irindi koranabuhanga kugira ngo ubutumwa bwose bwa ngombwa turi uburyo tubugeza ku baturage, bitabaye ngombwa buri gihe kubahuriza hamwe ari benshi nk'uko byahozeho. Wenda ikindi navuga ni uko ubwo nko gutunganya lisiti y'itora ni urugero narwo navuga, uretse ibyo kwigisha no gukangurira abaturage. Ubwo rero turashaka kuzakoresha nanone ikoranabuhanga ku buryo umuturage ashobora kwikosora kuri lisiti y'itora, ashobora kwimura kuri lisiti y'itora akoresheje telefoni ye isanzwe, ntabwo ari ngombwa smartphone, telefoni iyo ari yo yose cyangwa imashini kuyifite. Ariko no ku munsi w'itora turimo turaganira n'inzego z'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kugira ngo no ku munsi w'itora nyirizina tuzashyiraho uburyo bwo kwirinda iyi ndwara. Kuri bya biro by'itora turashaka kuzakorana n'abayobozi b'inzego z'ibanze kuba hazaba hari gukaraba isabune n'amazi, buri muntu wese uje gukaraba uretse kuzaza umuntu yambaye agapfukamunwa nk'uko tubisabwa, ariko azajya mbere y'uko yinjira muri bya biro by'itora hanze hahandi aho dutorera abanza akarabe. Ariko no mu cyumba cy'itora nyirizina cya kindi dutoreramo umuntu aza akareba ko ari kuri lisiti y'itora bakamuha impapuro akagenda agatera igikumwe. Muri ibyo biro by'itora nabyo turimo turareba uburyo twazashaka wa muti abantu bakaraba cyangwa sanitayiza kugira ngo umuntu winjiyemo agiye gutora nubwo yaba yakarabye n'amazi hanze ariko nageramo hariya anakarabe intoki akoresheje wa muti, ndetse nanasohoka agiye gutaha yongera akarabe. Izo ni ingamba twashyizeho kandi dushaka kuzashyira mu bikorwa mu rwego rwo gutora neza ariko tunirinda n'iki cyorezo cya COVID-19. Amatora y'inzego z'ibanze hari ingengo y'imari yatwaraga, ubu se ingengo y'imari ntiyiyongereye bitewe no kugira ngo abantu babashe kuzirinda icyo cyorezo mu gihe cy'amatora, ese hiyongereyeho agaciro kangana iki k'amafaranga? Ubundi ingengo y'imari muri komisiyo y'amatora ibyo tujya dukora buri gihe ahubwo igenda igabanuka ugereranyije nka ingengo y'imari yakoreshejwe mu matora y'abadepite yarengaga miliyari 5. Ubu muri izi nzego z'ibanze amafaranga duteganya kuzakoresha muri aya matora n'ibindi bikorwa bijyana nabyo birarengaho gato ya miliyari 3 na miliyoni 300 zirengaho, kubera ko hari ibikoresho by'amatora bimwe tuba dufite, hari ibyo koranabuhanga tuba dusanzwe dufite. Ariko birumvikana nk'ubwo hari ibiziyongeramo tutajyaga tugira. Nk'ubu nari ndimo mbabwira uwo muti wo gukaraba iriya sanitayiza uzaba uri muri buri cyumba cy'itora, ibyo ntabwo twabigiraga. Twari turimo tubara tugasanga ibyo ni uyu muti nituwugura uzadutwara miliyoni zirenze 50. Urumva nk'icyo ni ikintu kiziyongeraho tutajyaga tugira. Birumvikana rero muri ibi bihe byo kwirinda hari ikindi kiguzi kijyana nabyo, ariko burya ubuzima nibwo bushyirwa imbere kurusha ibijyanye n'amafaranga n'ibindi, kandi igihugu cyacu nk'uko mubibona ingamba zose zafashwe no kugira ngo umunyarwanda akingirwe iki cyorezo, nubwo hari ikiguzi byaba bifata kandi no mu matora niko tubiteganya dufatanyije na leta ariyo iduha n'ubwo bushobozi bwo kuba twategura ayo matora. Nk'uko nababwiraga turashaka gukoresha itangazamakuru cyane kugira ngo buri munyarwanda tumugereho, tumwigishe, tumukangurire amatora, ariko cyane cyane tumubwira ko tugiye gukora amatora mu bihe bidasanzwe bitandukanye n'ibyo twari tuyakoramo. Bitabira amatora nk'uko basanzwe bayitabira ari benshi, haba mu gutanga kandidatire, haba no gutora nyirizina, ariko tuzirikana no kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Amatora azaze arangire
igihugu cyacu gikomeza kugira imibare mike y'abandura nk'uko birimo bigenda bikorwa. Bizwi yuko urubyiruko rwo rwinshi mu gihugu kandi usanga bafite inzego zabashyiriyeho usanga biyamamazamo, ugasanga kenshi bakunda kwitabira inzego zabo ariko ntibitabire kujya mu buyobozi rusange. Ni iki mwabwira urubyiruko ku bijyanye n'aya matora agiye kuba? Urubyiruko iyo ni imyumvire ubundi ni imyumvire wavugaga ni imyumvire ku cyiza ni imyumvire igenda ihinduka. Murabona ko urubyiruko rwacu mu buzima rusange bw'igihugu rugenda rukangurirwa kandi rugenda rwitabira kugira uruhare mu miyoborere y'iki gihugu n'ibindi bikorwa bitandukanye uretse amatora. Urabona ni imyumvire ni mentality igenda ihinduka, twizera ko no mu matora bigenda bihinduka. Ibyo uvuga rero mu bo twigisha nabo barimo, cyane cyane iyo tuvuze ngo tuzakoresha ikoranabuhanga, iyo tuvuga ngo tuzakoresha imbuga nkoranyambaga, tuzi ko urubyiruko rwinshi ruyikoresha, cyane cyane urubyiruko rwo mu mashuri yisumbuye, za mashuri makuru na za kaminuza, tuzi ko bakoresha cyane izi mbuga nkoranyambaga. Turashaka rero gukoresha ubwo buryo tuzi ko bworoshye kugera kuri urwo rubyiruko, tubakangurira ko n'urubyiruko ubu ariko ejo ntabwo bari mu mashuri, bari muri za kaminuza, bari mu mashuri makuru, nyuma y'umwaka umwe imyaka ibiri nibo bazaba bavuyemo bakora mu nzego za leta, bakora mu nzego zihariye, abandi bubaka ingo, abandi kubereka ko ibyo dukora ubu bibafitiye akamaro nk'urubyiruko. Wenda hari icyo ntigeze nkomuzaho, aba bayobozi bagiye gutorwa ejo bundi bafite manda y'imyaka itanu, bariya bazatorwa mu 2021, manda yabo izarangira tuzongera gutora muri 2025. Iyo myaka itanu irimo ibintu byinshi igihugu cyacu cyifuza kugeraho, harimo nk'iriya gahunda ya guverinoma y'imyaka irindwi izarangira mu 2024, harimo iriya gahunda y'igihugu y'imbaturabukungu cyangwa iyo dukunze kwita NST1, ariko hari n'icyerekezo ubu twatangiye kujyamo cya 2050. Bivuga rero abayobozi bazatorwa ni abayobozi mu by'ukuri bafite uruhare runini rwo kurangiza ibyo izo gahunda zigomba kurangira kandi zikarangira neza, ariko abandi bakubaka n'umusingi wo kuzarangiza nk'iriya gahunda y'igihe kirekire cya 2050. Urubyiruko rero uretse ko bamwe muri iyo myaka bazaba nabo bagiye mu buyobozi, ariko bagomba no kugira uruhare rwo gutora kandi bagatora neza kimwe n'abandi baturage, abantu bazafasha, abayobozi bazafasha muri iyo ntumbero, muri izo gahunda dufite muri kiriya gihe cy'imyaka itanu. Urubyiruko rero birumvikana ni nabo benshi batora nk'ubu mfasha urugero, hari urubyiruko rwinshi rugiye kuzatora bwa mbere. Ubundi buri mwaka tugira urubyiruko rugera ku 2250 bagiye gutora bwa mbere. Tugereranyije nk'igihe duherukira gukora aya matora y'inzego z'ibanze mu 2016, twari dufite abanyarwanda batora miliyoni 6,400,000 birengaho gato. Ubu dufite imibare y'agateganyo 77,740,040 birengaho gato. Iyo ugiye kureba usanga abantu biyongereye kuva mu 2016, n'abazabo tuzaba dufite mu 2020 baragera kuri 1,200,250 birenga. Abo rero iyo urebye mu by'ukuri ni urubyiruko, ni urubyiruko rwo kuva muri icyo gihe 2016 kugeza ubu, ni abantu bagenda bageza ya myaka 18 yo gutora. Bivuga rero ko hari urubyiruko rwinshi ruzaba rugiye gutora muri aya matora y'inzego z'ibanze bwa mbere, wenda mu badepite rwaratoye mu matora ya Perezida wa Repubulika 2017 hari abatoye, ariko ku bijyanye n'izi nzego hafi 1,200,000 bazaba bagiye gutora bwa mbere. Bivuga rero ko mu bo dushyiramo imbaraga harimo uru rubyiruko, kandi narwo rugomba kumva ko dufite inshingano nk'urubyiruko rw'Abanyarwanda. Uru Rwanda
ejo ha he ejo twese tureba barufite mu ruhare kwitabira aya matora kuko aya matora y'inzego zibanze nubwo abantu hari abavuga ati ngiyewe nzaya nitorera perezida wa Repubulika abadepite ibyo ibyo tubwira abayobozi n'aba baturage nuko aya matora ni umusingi ni umusingi abayobozi ku nzego zaharani bo musingi w'imiyoborere y'igihugu kandi ibyo bazakora byiza bizatuma nabo bayobozi bo hejuru nabo bakora neza ibitakorewe neza hasi biragoye kugira ngo no hejuru bikorerwe neza ibyo nibyo dukangura urubyiruko ariko n'abandi bose murakoze cyane murakoze